Ntabwo wumva ni umuntu yanditswemo hano. Kapfunge kano karase, maze ubundi twambuke. Ngo nyamene hagera, ngo nyamene hano. Naribi. Shira hano ko hari imisozi mwose ko ndi kumva ndushye. Ubu tukiretirana, nakubwiye ngo umeke urabyanga. Hasi wanjye nabaye kunini ko. Umva, ni ukuri kw'Imana narushye. Nari ndikwiriye aho ndenzeho. Ni gutyo bimeze. Asa ubundi mu misaya turahajya, ubundi tugiye gusenga iya kangahe? Ngo ni iya mbere da. Si ubundi turagerayo ryari? Ubwo se turagerayo ubwo idatashye? Ntabura amasaha ngo tugereyo. Ndabizi se karonjyanyeyo, kandi ako wenda ni ruguru iriya turagenda se. Mana we, shanda narushye. Ari twicare sano. Oya, byihore. Umunsi koko, umunsi siko buriya inkende ngo zirupfe n'ibiti binyerera. Ngo ibiki? Ibiti se habe kujya haba umukobwa. Siko mu majambo yose uhuraguye numvishemo kujya gusa kubera ko nshonje. Utambwira ko umukobwa muvuze n'umwumva. Umukobwa ntabwo byihore abo henge. Uno munsi wagize ngo misa yindi si njyewe, ako ncunge neza inkumi zitaza kukunyiba kano gakote ureba gutya ntagakodeshe hamwe n'iyi ncongo. Usigaye unakodesha se? Eh. Nari nzi ko ari n'akawe. N'iyi ncongo oya. Niwe wayikodesheje? Akanjye benda kukanzanira muri Dubai ejo bundi. Reka. Kwa n'imisatsi warakozeho. Aya, imisatsi ibyo nta kibazo. Ariko nanjye naje. Ako gakote wakibye ko ubundi twahoraga wambaye nka Wumve. cyaya baragera. Ay, ay, ay. Utajya kunserereza ariko shira nk'ubu uri kumura iki ko? Ase ubu turagerayo na ryari? Njya kubera inzara. Ebo we, ayi bibiri rero ngiye ndi kubona ngiye kubisohokamo pe. Aha hantu se koko? Reba we, uriya mukobwa uvuye gusenga ako gihagarara neza gusa. Kapfunge kano karase, maze ubundi twambuke. Ngo nyamene hagera, ngo nyamene hano. Naribi. Ariko Mana yanjye, ni ukuri kw'Imana agakote nakodesheje. None se chéri, ese uri ako abana bo mu gipangu uziko nta n'ikinyabupfura bagira? Hano hantu Reba ariko- ukuntu bagutoreje agakote. Hewe we. Ese ubu koko ntibatwiciye gahunda koko? Saba turacyaje ako chéri, uzi n'ikindi, njye ibintu ntabwo nabyemera, njyewe ngiye no kujya kurwana. Oya, none se ugiye gutera igipangu cy'abandi? Ah, ibyo bintu se biba? Noneho ese wagarutse bataguha? Oya genda, ariko ibyo bintu biba yemwe. Bafite imbwa chéri, tujye chéri, chéri utansiga, ariko chéri bafite imbwa, tujye. Zorosha inzara nari mfite igabanyukaho 1/10 ndakata utangiye kuminimira. Sister, umva se, mweze gute se? Bimeze bitera? Meze neza. Uvuye hera? Mvuye gusenga. Uvuye gusenga? Yego. Hajya umunsi ni kuwa kangahe? Umunsi ni ku cyumweru. Utashye kare se? Nyine imisi iratashye, ndatashye ngiye mu rugo. Ugiye mu rugo? Yego. Iwanyu ntago nahese buriya? Iwacu ni hariya hakurya. Hariya hakurya. Yego. Nese nta kuntu wamata nimero kawe? Nka nimero se? Telefone yanjye bayibye ejo bundi, nta telefone mfite. Uzaswapisha se? Okay, ntacyo. Nimero se wagize ngo dore ngizo nadushyizemo. Okay. Gusa sinakwigendera. Oya, nabaretse ese ubugenge utamvugishije. Komera. Hakose varivana ari kutuvugana. Oya, ndi kwihuterega. Ariko se imyihuto ntabwo yaba tugire tube tuganira. Ngo mbwira icyo nshakira ntari ibindi. Genda uzane ya mitsingi mwana. Hari akamitsingi nkomeje wagira tukagasangira buriya. Oya, mfite chéri. Ese gusangira akamitsingi ariko ntabwo bisobanuye kugakoresha. Ngo se mbonanye nawe. Sha mwana, umuntu yanatumiza nakambona nzana ko bakongerewe. Mbona nzana ni ibiki? Urahita uyumva rero ngaho icara. Urahita uyumva. Gusa nyine twumvikana. Ariko ntabwo ndatinda. Ntabwo tinda, nta kibazo. Ese ubundi aha hantu wowe? Wari umeze gute se? Nari meze neza. Aha mbivuga kumbe wacunze ngiye guhazwa, uhita usohoka irirukanka. Iyo mbwa ninde utishije? Ninde utishije? Yambaye ikote nk'iringi ryanjye. Erega chéri, njye ngeze narambwira ngo Gashirira amenyo, ndakwiyamye n'undi munsi kwifata ukaza kukanca inyuma. Nanjye tujyanye gusenga makobwa, burushete baguhereze. Mbese gusa. Iki gisazi se ni icyawe? Niyo chéri nakubwiraga. Hora uriya rusazi. Ukuntu rugenda rwe kunkomora namwe ngo mufite za mashini. Rero reka nigendere atanankubita, dore ahise anivumbura aragenda. Ese muranabana? Ibyo ntabwo bikureba, bye. Nkaho unatereka. Ndetse ubu ugiye nta n'akanomero. Iyo muhamagariye phone yayihambye, yayishyize he? Ariko aranyica, kanongere ngerageze numve. Chou, bite? None se ko nahageze nkaba mbona utari kuza, uri hehe? Waje ngo bangukana rimaze no kurambirwa. Sawa. Chéri, uhisoza? Ashirira amenyo nonsakuriza, mbwira ibyo nshakira, mbonye uri kumamagarira igitaraganya. Saka kanya ubaye iki? Okay, reka ngure cyangwa ushakire umugana wawe da, nanjye ndabona nta mwanya mfite. Okay, ntuzi ibyo bintu twakoze? Cyagiye ku cyumweru se? Ndatwite, icyo nicyo cy'ingenzi. Aha kaka wawe si ubwoba, ubwo ninde si ubwoba yimuteye? Mbwiye ko ari njye utwite, namubwiye kaka. Ibyo bitwi byawe ntabwo byumva. Mbwiye ko ari njye utwite. Aba basare beye minsi na ubu pe warifashe urajwangaraza baguteye inda. Undi wayinteye atari wowe ninde? Abasare beye minsi nabo. Kora wayinteye undi ninde? Undi uzi twakoze. Ariko ibigo birago. Ibiki? Ese kwako muzi ko njye nawe se? Cyangwa uri kumbwira babahungu nagusanganye nabo hari haruguru igihe nshika ngo tujyanye gusenga, kumbe ufite ikindi gikomande. Ako shero se mbona nkagusobanurira. Nsakoreza. Twebwe mu rugo nta musore wacu ugitera inda. Kumva nanjye navukiye kuri mama umwe, haswe ngo ndavukira no ku bandi, reka ubundi ibyo ntabwo ari ibintu wakambwiye. Hari ibigenda ufata ikinini cy'ingurube ukinywe indi reta ihubukayo nonsakoreza. Sikegari we ubigenze gutyo ikinini njye nawe ntabwo nzi makanyagura muzi wa ibinini by'ingurube bireta bijanduramo kandi nagiye agenda intambike ubundi se wabonaga uzamarira iki?